Ah, imba bino bintu mutazabivamo zo kuzabyuka yoza isahani shi. Bisaba igihe we. Perezida mabuje. Ngwino hano. Kuragira gutya. Nari ndi koza amasahani. Turamara. Wapi, sindamara ko ngiye gumana. Nta kibazo. Nari ngiye. Sanga ni neza, nsanga wamaze akazi kose. Iyo urasanga kose ni akamazi. Apana bijya byawe byo kwitonda nsanga utaramara. Urasanga ni amazi. Kandi ikindi ndagiye. Unateke nsange wahishije, ariko tiwarure ntaraza. Sawa, nta kibazo, biraba nk'uko. Tiwarure ntaraza, wibuke. Yego, urabizi ngenda mu mategeko yawe, mabuja. Nubwo papa w'abana azi urindenze. Sawa, nta kibazo. Sawa, ngaho genda ugume woze, ndagiye. Sawa sawa. Noneho inzara ihari, inzara ihari, noneho kirandira noneho mu ijosi. Abaye. Se wa muhungu arahari? Niko sha, bisaba igihe, bisaba igihe. Karame, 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 karame. Nitabye. Niko sha. Bimeze gute ko amasaha agiye ntarabona isosi hariya ku meza? Ni gute saa 7 kiziraba tutararya? Je narangije guteka, narangije kare, ahubwo narangije saa 5 z'amanywa. Aho urangize guteka bija hehe, ko nta soni ufite ngo warangije saa 5? Oya. Mabuja sampaye itegeko. Itegeko riri? Yambwiye ngo nteke, ariko nimara guteka izo zose natetse mbibike, wenyine araza yiyarurire. Ariko none ibyo birakwiriye? Ubwo nta soni ufite zo kuvuga ngo nyoko bucara yakubwiye? Ninde mugabo njewe nawe? Nta soni karakuzi. Ziga umugabo uwo ari we. Nabihigo biradatanga, ni ukuri kwimba. Ni ukuvuga ngo ndarya igihe mukasha azira. Nararayo ni ukuvuga ngo ndabwirirwa mburare. Iyi nyurabwirirwa da naburara. Uku kose ni ukudakubita uriya mugore. Simbiziga, niwe wanzanye. None niwe umpemba. None ndatanga ibintu ubu urumva uri umugabo nyabaki, nta soni umugore karakubwira ngo nirize inzara, mugamije kunyica wowe nawe. Simbiziga, muraza kuganira mwenyine igihe cyose azira, njyewe nta makosa mfite pe. Ibi ni ibitangaza, ni ukuri kw'Imana. None uku nirirwa inzara niko mubonye? Si njyewe ninguhereza baraza banyirukane, ariko wenda umugore wawe wasize umpaye ibyo kurya mpaha aze wenyine umuvugane. Kanakumira, ni ukuri kw'Imana. None ukuntu arashatse nyabona, none ndakwinginze, ndakwinginze nyabona, reba unyabedukira basi ndebe ko ndya. Reba indyo ukuntu ingana, ni ukuri kw'Imana, ukuntu hashize nananutse. Ni ukuri ntacyo norenzaho, kereka nkeneye ko banyirukana nkabikora, ariko ni ukuri nanjye nyumvira imbabazi, ntabwo ari None njyewe. Umva nkubwire yiwe, none kuga muri iyi si ni ugufashanya. Reba unyabedukira dukeya basi nshira ku ntoki. Ntabwo ari ikosa ryanje, ndagusabye, ntabwo ari ikosa ryanje. Ibiryo birahari, ni ukuri nabitetse kandi nabitetse kare, ariko nimbikwarurira bumerera nabi cyangwa ugasanga baranyirukanye. Ni ukuri kw'Imana ufashe nabi. Oya, ntabwo ari njyewe. Umfashe nabi, umfashe nabi, n'uriya mugore we, n'uriya mugore umfashe nabi, ni ukuri kw'Imana. Nje ko ndabona mugiye kunyicisha inzaraga muri iyi nzu kuko sinzi, ni ukuri kw'Imana uko novuga. Si Umfashe ikibazo nabi. cyanjye, si ikibazo cyanjye. Ni ukuri kw'Imana mumfashe nabi n'uriya mugore. Uru rugo sinzi ko nije kuzahukana, nogira gute? Ngaho mabuja yawe. Karibu, karibu. Ah. None kinga kinga. None watetse? Inyana narangije guteka, ntabwo namaze kare. Waza ugira gute? Ntacyo tukugusa, nayo nicaye hariya mu kazu kanje. Tugende ga uje kwarura. Ngo nyagaso. Ye. Ni gute uri mu kugenda ugasiga ubwiye umukozi ngo anyicishe inzara, ngo nzobona wataje? None Ubwo uri hari gutekereza ikibazo? gute? Hari ikibazo? Azahisha namara abika ibyo kurya, nta soni, biriya byo kurya nibyo. None ibyo mba nyahashe urenze tukabisangira, hari ikibazo? Ni ukuvuga ngo ibyo kurya wahashe nzondinda igihe uzira inzara y'ibyo kurya byakonje bazabiteka ndyamye hano. Nyarizi ngo ndaza kare. None njye wamubwira azanyarura bikeya jewe nirire ko mba mfite inzara. Dore ipantaro ingene isigaye imfunguka, ngo unaniwe kubwira umukozi azampa ibyo kurya ngo njyewe no Iyo kubaha. umuntu yakubwiye yitonze uza wishongereza. Aho none ugiye kunkubita, ugiye Niba kunkubita. ushaka kuzoza urira igihe ushakira, Aho. ca ahangaha ugende ushaka akazi. Ni ukuvuga ngo ibyo wahase noneho ugiye kuza ubikoresha ugiye gushyiraho amategeko ku byo kurya, uzonyicisha inzara ngo uzuhaha, ngo ni uko Oya. umushyikara. Ye, siko nyavuze. Nyakubwiye nyitonze, wanga kunyumva. Aho Tubanza kunyumva. None uze ugenda ushaka akazi, nzanyakorera kaza ngahaha tukarya. None kuba ndafite ntaragira amahirwe yo kubona akazi, ugiye kumfata nabi nyagasa, ugiye kumfata nabi, ugiye kuzongabura amasaha ushakiye. Kuva tuje muri Kongo akazi ukora, naho nakaza nkora muri Kongo niho utanagize akazi, n'aha ngaha iriya kunyakaza mpinga. Ngaho kampa ako kazi nanone. Nje kunyakabonye, niwe wakampaye, niwe wakampaye. Kandi nyagasago, nuko utari mu kunyumva, nuko utari mu gushaka kunyumva, uri mu gushaka kugira gusa nk'uhawe mpahaza muri iyi nzu. Uriya mukozi wacu si mukuru, si mukuru. Ubu nyine yoshaka nawe kurumva yoshaka akagenda, atawundi nyofata. Uriya ni uko yaje akiri mutoya, abaye umusore, kuko ejo bundi azoshaka. Nashaka nibyo uzosigara ubikora, ariko ga nubona akazi naje ngafite, tuzoza turi uwundi tuzoshaka. None akazi ndagakura he? Nakubwiye ko nabuze. Uriya mukozi ni umukozi, iyi myaka yose amafaranga azayabika. None akazi ka Yarambwiye mu nzu yamuha, azombwira ko agiye gushaka nyamu azomutunga n'umugore Akazi we. kanga umushasha. Ayo yakoreye. Akazi kako umushasha haragoye. Iriya gato kiba mu misozi, niho nakaza nja mu murima guhinga no kugira gute, ariko ahangaha biragoye, nzogira gute? Noneho uzoshaka akazi. Akabena aka. Reka tuvugane twitonze, kuranyumva? Ko ndakumva, ko ndakumva. Ntugende ushaka Gusa nuko inzara mfite ari nyinshi, ariko ndapfa kukumva uko nguko none. Banza unyumve. Ngaho mbwira, gusa ko ndabona ko Uzubwira inzara y'ibyo utazugura. None nugira gute yiwe? Uzumfasha? Ngaho nyumva. Uzumfasha? Nyumvaga, tuza, wumvaga nicyo kibazo wawe. Noneho ko ngavuga mbe nkukumvaga. Noneho ni akahe kazi woshobora? Ni akahe nyine, ko maze gusaza, ni akahe kazi noshobora? Noneho wewe ko ntakumva mbona woshobora atari ukwirirwa ni we wigizeho. Reka. Ni akahe wabona wogerageza? Ni akahe nyine ko? Ko kwirirwa uzerera. No kuzereraga hazazerera bariya bahaze, nawe jewe urimo kwirirwa inzara ngo ndarya igihe utahira, nozerera akaja hehe? Sinoja kugwa Oya, mw'ibarabara ugakogwa n'isoni. Uzoshaka akazi. Ntabwo uzakashakire. Ko kubaka tiwo gashobora. Ako kubaka, ako kuzitira ahubwo, naho kubaka. Kuzitira. Ako kuzitira. Nuzitira uzonahinga hano, guwahinze nuza uzitira. Nopfa nogerageza none ko nta kandi Sawa. gashobora. Akiko ako nzoka gushakira cyangwa ko kubaka inzu. Reka twinjire mu nzu. Reka tubanze twinjire.